Cheetah Magic. Mama abana bawe Anita Pendo nicyo amubwira nona? Cyo namubwira ndamwubaha nka mama abana banje. Ubuzima ni ishuri, ni ishuri, ni urugendo rurerure kandi rutajya rubasha guhagarara. Uhagarara nyine iyo umwuka nyine uta y'agatima gatagitera. Ariko ntekereza ko ubuzima tubamo hano kuri iyi si cyambere no guca bugufi kabana n'abantu neza. Nyine muri Rayon Sports twatwaye igikombe nka bingahe, n'ibinyire byanshimishije. No muri kariyeri yanjye hazagamo abantu bakuru baturutse muri Congo, Uganda, Tanzania, ibihugu bitandukanye na Brazil. Icyo gihe abakinnyi barazaga bakaza hano bagakina. By'umwihariko iyo umupapa se w'umwana uwo munsi umwana yavutseho, uba ufite ikintu cy'umwihariko uri bukorere mama we cyangwa se uwamwibarutse, cyane cyane ko uwamwibarutse mwembi nk'ababyeyi, ariko action ya nyuma uruhare ruba rusigaye ari urw'umubyeyi ndetse no gutangira kumurera bwa mbere no kumwitaho ni iki? Mama w'abana Anita Pendo wamubwiye iki? Aya urumva umuntu amaze kwibaruka ari aho ngaho arananiwe. Magic. Yes, reka tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza mwese mukurikira Cheetah Magic TV. Nitwa Julius Cheetah, ndi kuri Hillview Hotel hano mu Kiyovu, ndi kumwe n'uyu mugabo yitwa Alphonse. Ndagira ngo muhe umwanya basuze birambuye ubundi tuze kuganira. Murakoze cyane. Nitwa Nizeyimana Alphonse Ndanda. Nishimiye ko kunyakiriye. Introduction ko ibaye ngufi. Ntabwo ibaye ngufi, urebye nuko numvaga nta bindi bintu byinshi cyane navuga ngo abandi umukinnyi w'umupira w'amaguru ndumva papa n'ibintu byinshi. Ibyo byinshi nibyo nshaka, kuko nkanjye wenda nshobora kwenda nakumenya wenda muri APFC uri umu footballer ariko umu gardien gusa, ari cyo kintu nzi, cyangwa se nkaba nkuzi nk'umuntu ukunda kuza kugura wenda ibiro 50 by'umuceri kuri boutique ariho ncuruza, cyangwa wenda ukunda kuza kugura ikarte ya miti wenda y'igihumbi gutyo, ariko none mu buryo burambuye nk'umunteruro enye nanjye wubesha atari rwo tuvuga interuro enye. Ndanda Alphonse turi kumwe none ahandi mu ntoki. Ndanda Alphonse ni umugabo kubibona deja byaba ari umugabo, nkaba ntuye i Kigali, mfite imyaka myinshi ihagije. Ubona guhera kuri ingahe? Nyinshi nishyagije ubwo no guhera kuri 20 na kuzamura. Ni ndumva ari ibyo ngibyo, urebye nta bindi bintu byinshi cyane urebye. Ari byo bijyana na football. Muri iyi minsi uri gukina mu iyi ekipe? Muri iyi minsi ntabwo ndi gukina, nabaye nsana n'uparitse gatoya kubera impamvu zimwe na zimwe. Zirimo imvune cyangwa ni ziri private cyangwa zijyanye n'umuryango? Harimo ziri private nyine urumva, ariko hakabamo n'izindi zisa naho zirimo. Iby'imvune ntabwo ari cyane, ariko niziri private ku giti cyanjye. Mbere yuko uhagarika football wakinaga mu ekipe? Mbere yuko mpagarika football nakinaga muri ekipe ya AS Kigali season eshatu zishize, nakinaga muri ekipe ya AS Kigali. Urateganya noneho kugaruka ryari? Abafana baragukumbuye kuri stade, wenda ubwo nubwo muri iyi minsi imikino yahagaritswe, wowe urateganya kugaruka ryari mu kibuga? Okay. Kuri ubu numva nteganya kugaruka muri nani season ikurikiyeho. Season ikurikiyeho numva nteganya kugaruka mu mpira, nkagaruka mu kibuga. Nicyo gihe nteganya kuba nagaruka mu bya ikintu na football. Urumwe mu bantu batuje cyane no mu kibuga, nuko cyangwa nuko ari turi kuganira by'ikiganiro? Oya, mu buzima busanzwe ntabwo navuga ngo ndatuje, ariko biraho. Ntabwo rero ahubwo birakabije ko nye bo dusanze tuziranye bisanzwe. Uri umuntu ugira na blague nyinshi, wanabona n'umwanya ukawaserereza n'umuntu muri kumwe, ariko mu kiganiro uritonze cyane kuvuga ijambo rimwe kuko mibona rero buriya donc tumeze nk'abagira ngo turi kuganiriza meya. Oya, ntago ari meya, ariko buriya hari igihe bizaza. Ariko igihe nge ndumva ari nona abamenya ubu nona. Oya, ubu nona hawapi, gusa nyine abantu bose bafite ukuntu bagiye bateye bitandukanye. Ndi wa muntu nyine navuga ngo
tukuntu nyine wenda mu buzima busanzwe bwo hanze mbaho mushizanye ufite ukuntu mbaho ufite uko tuganira ufite uko duciringa n'abashuti banjye n'iki n'umuryango n'iki n'abavandimwe ntago usanzwe nyine ndi umuntu usaraguritse cyane nyine nubwo nsaraguritse ariko ntago ari cyane bigeraho bigarukira kandi ari byo byiza bigeraho bigarukira ntago biba biri bikabije cyane biba biri agataho ngaho gutya mvuze meya mita ingana kujyanye n'imiyoborere muri rusange ari nabyo bihura na zimwe mu nzozi abenshi mu myaka yo hasi w'abari bafite kera wowe ku giti cyawe ndanda ukiri muto wari ufite izihe nzozi ese uyu munsi bwo byagenze bite ibyo wari ufite inzozi n'ibyo ukora uyu munsi bimeze bite mu nzozi zanjye nifuzaga kuko nakuze nkunda gukina umupira ariko nkakundana n'ibintu bijyanye no kuba namenya amateka cyane ibintu nk'ibyo umupira ndawukunda byari mu nzozi zanjye hari n'ibindi nyine ubu nabo bafite mu nzozi ariko bisa nabi bitaragerwaho nkubwira ibyo gushaka kumenya cyane ukamenya amateka y'ibintu bimwe na bimwe runaka n'ibintu byinshi nyine bigiye bitandukanye hari lore zibaho muri sosiyete ugasanga umuntu wenda ni depite ni president wa repubulika cyangwa se wenda n'umuganga umudokter ukomenda mu buvuzi runaka cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye umwarimu izo zari zifitwe n'abana kuva kera wowe muri ibyo ngibyo ni iki kintu wari ufite uvuga uti ugende ku bintu byari bicye ko ati ngiye burambaye umuganga byaba ari sawa cyaze na umwarimu ibintu utuntu nk'utu ngiye kera nize gutekereza cyane kuba ndi umwana nategereje cyane kuba nazaba umusirikare nabitekerezagaho nyine ndi umwana ari ibintu nkunda kuko nari mfite musaza wa mama wanjye yari umusirikare ntabwo byashoboye nyakorome wabari marume wari marume nubwo ngo iyo ari musaza wa mama bari nyakorome hanyuma wowe wifuga ukavuga uturira ni marume wanjye cyangwa se reka tuvuge onkle nibyo byose yego tukatuvuge yanko nyine kugira ngo byorohe mu birimi nyine biri aho ngaho bitari ibyacu numva nyine ngomba kuzaba umusirikare kuko nyine batubwiraga ukuntu uburyo bagiye bagira gute mu bintu byabagiye bacamo byinshi ukumva nyine abantu bagiye bagira ibintu by'ubutwari cyane ku buryo numvaga nawe ngomba kuzaba umusirikare ariko nyuma nsa naho nyine nabishyira ku ruhande kubera byo gukunda umupira n'iki nuko byagiye bigenda nyine gutyo igihe wamenyekanye cyane muri football ni igihe abanyarwanda bamenye cyane abanyezamu b'ibihangange nyuma y'abankunzi ngoma ramazani harya nawe wambayeho nimero 18 oya ngiye na nkina muri Rayon Sports nambaraga nimero 19 hanyuma mu mavubi umuvubi nagize amahirwe yo guhamagarwa rimwe ahubwo aya nigeze kujyamo kenshi ni muri under 17 umwe yagiye mu gikombe cy'isi wagiyeyo iriya nari ndimo ariko nza gusigara nyine tu ni ukuvuga ngo rero ni umwe mu bagardien mwamenye mu Rwanda ariko by'umwihariko nyuma ya nkunzi ngoma ramazani ni umwe mu bazamu bakunzwe cyane hano mu Rwanda mu ikipe y'igihugu y'Amavubi hagera igihe mumenya abazamu nka Bandori mumenya uyu nguyu Ndanda mumenya Bakame ubura yaje nyuma ho gato ahubwo ashobora kuba Bakame ashobora kuba baje mbere Bakame baje mbere barabaje mbere njye nakine muri Rayon Sports bitandukanye n'undi mutipe wundi wakinaga muri APR njye nakina muri Rayon Sports ariko nyuma ni mu gihe kimwe na Ndanda igihe cy'aba Bogota Alabama na ba yeba Bogota na nasanze njye nzamuka nasanze aribwo basa naho bakigira bakiza bashize igihe gito cyane ntabwo cyari igihe kinini cyane ni hafi muri ibyo bihe by'icyo gihe waje Bogota yarasubiye muri Congo cyangwa yaragiye muri APR oya yaravuye muri APR ubwo agaruka muri Rayon Sports abakinnyi mwakinanye kiriya gihe abakinnyi mwagiye mutandukana mu masezon atandukanye mu gikombe cy'amahoro na hehe ninde mukinnyi mu bari bazwi kiriya gihe w'icyitegererezo kuri wowe umukinnyi mwakinanye ukavuga uti kabisa kudeshapo kuri uyu mukino navuga ngo nk'abakinnyi benshi kandi barabakinnyi beza barabakinnyi bafite ubunini bafite intego ubona bafite umurongo bagenderaho kandi umurongo mwiza kuko ari abakinnyi bamaze gukura ntabwo bari abakinnyi b'abana aribo nk'abakinnyi nagiye navuga ngo nagiye mboneraho nk'icyitegererezo ukabona umukinnyi ufite ikinyabupfura ufite uzi ibyo akora uzi buri kimwe ahubwo utari abakinnyi beza ba Said Abed nakwiyendera bakata uti n'abakinnyi benshi hari n'abagiye harungu bagikina hari n'abagiye babireka
abagikina uyu munsi nk'umwahuriye muri equipe kera kiri hagihe giye ba Patrick Mafisango bari bagikomeye atari Tabimana ni nyakwigendera nabandi batandukanye ari kuvuga uti uyu muntu uyu munsi nubwo agikina football uyu munsi kera wenda akina muri APR abaga ni mwizamu rya rewe ariko amashoti ye rimwe na rimwe akavamo ibitego vuga nti uyu muntu ari bunsinde tu umukinyi navuga ngo wari ukomeye icyo gihe ntabwo ngo wari usana kaze cyane APR FT nani Karekezi wa Karekezi bari Karekezi nabo bitaga ba umutipe hari abanyabrezil bize kuzana icyo gihe arakira abanyamahanga APR rikomeye ne Rayon Sports ikomeye ku buryo ama equipe yose icyo gihe yabaga akomeye ukareba champion akavuga uti nta equipe yakana bagihari ariko kenshi APR ibikombe byabaga ari ibyayo ndibuka n'igihe Atrako nayo arya igikombe cy'amahoro cyajyanya ni igikombe cy'amahoro cyajyanya Atrako hanze cyangwa ni igikombe cya champion icyo gihe ni imbere igikombe cy'amahoro numva Atrako iri yagitwaye ari umwaka yagitwaye irasohoka ni muri icyo gihe imbere ya gatoye icyo gihe mwari mufitiwe urukundo rukomeye cyane habaga derby ya Rayon Sport na Atrako hadza mu APR FC na za Kiyovu Stade amahoro ikuzo tari ibingi byo kubona ukabona bibaye ari ukubenda ari super coupe cyangwa bikomeye cyane urukundo rw'abafana rwaragiye kurikije ku bibuga ko bimeze ubu ngubu za Etincelles za Musanze n'iki yabaga ifitanye match na APR cyangwa se na Rayon ugasanga Nyamirambo aruzi ariko uyu munsi byaragiye byatewe n'iki uyu munsi abantu bakunda umupira ariko uburyo bakundaga cyera bitandukanye n'ubu ngubu ubu ngubu abantu barakunda cyane ariko ntago babona bwa buryohe bw'umupira wa cyera bitandukanye n'ubu ngubu kuko umupira wa kera wazagamo abantu umupira ukinwa n'abantu bakuru hazagamo abantu bakuru baturutse muri Congo, Uganda, Tanzania ibihugu bitandukanye na Brazil icyo gihe abakinnyi barazaga bakaza hano bagakina abakinnyi babagara abakinnyi b'abahanga abakinnyi barimo cuba bamaze kumenya icyo gukora none ugasanga champion irakomeye nta mukinnyi uri mujenjetse no kugira ngo tweze uzakine icyo gihe yabaga bigoranye iyo uzabona umwanya wo gukina wasanga ugiye guhangana n'umunyezamu w'umunyamahanga akina nka equipe nationale yabo akina andi yagica mu equipe akomeye uravuga mu bihe bya ba bari abatipe b'impanga ba na ba kabange twite na mbunge nabwo ntago byari byoroshye nyine ni muri icyo gihe nyine kuza kuzamura nyuma baza kwenda bava mu witwa gango ni inshuti ntama ni inshuti namagara Ismail Kodoano nkabo ngawo Kodo amazina bayiye yo muri Congo bayavangaga n'amanyarwanda ugasanga hari amazina bahabwe mu kibuga ariko atari ko yita kodo ariko numva yari amazina yari inshuti namagara Ismail kodo yari amazina y'inshuti namagara Ismail kodo niba ryari rye ibyo bintu nta mukagira nayo mu kibuga we yakinaga muri APR nge nyina muri Rayon Sports kigiye nyirwa nasaga nawe nge nkizamuka nyimbaza no kubaza kubivamo uwo mutoza yari nantoje arantoje muri Kigali anazaga muri Kigali mami nawe amaze iminsi aracyari gardien aracyari umutoza w'abagardien muri Rayon Sports mami Andre ahubwo uri kuvuga mami Marcel ni utoza mami Marcel ntagatoza abanyezamu yatozaga niba ari Gasogi sinzi ndi ko ari muri equipe technique wa Rayon Sports mu bijyanye n'abagardien ni Romami Marcel tugiye abungu bari muri hari equipe yita akagera numva ari equipe ari mu bungu icyo gihe nawe nyine nyuma nge naje basa naho bagenda bava mu bajya kwinjira mu bijyanye n'ubutoza nibyo ngibyo muri rusange nakwicishije inyota undi ingeso kabisa yanyakatatse muri 2020 mutubirwa bafite icyo kunywa nkakomeza nkamuhata ibiganiro nicishije inyota ninge bicishije inyota Imana ishimwe ko ntayikwica yarago wanyakire neza kabisa turacyari kuganira na Ndanda ni umupapa w'abana babiri by'umwihariko kandi niwe mu bakinnyi mwamenye cyane hano mu Rwanda ubwo avuga ati uyu munsi ntabwo nkiri muri football cyane bitewe n'izindi mpamvu ze z'ibyo ahugiyemo muri rusange kandi tuba tugomba kubaha muri rusange gusa ariko bitewe n'uko umuntu abara kumenya mu kibuga biba byari gake kugira ngo ugaragare imbere y'itangazamakuru ubwire abadukurikira uwo uriwe nagira ngo tubwire muri make Ndanda biza yahe mashuri wagiye uyiga hehe na hehe kugeza uyu munsi se ufite amadiplome angahe cyangwa se impamyabushobozi na nize amashuri abanza kugera sixième primaire nkomeza secondaire nize mu bigo byinshi secondaire byari gukubagana cyane ntabwo byari gukubagana cyane ariko
nakunda guhindura ibigo cyane sinzi impamvu nanjye ariko nashiduka rimwe ngiye aha kubera umva by'imipira yandaye nko mu kigo runaka bakambwira uzaze hano nanjye nkareba nkabona hagiye baye ngombwa kongeye secondaire wagiye uziga hehe nahe uhere kuri tronc commun tronc commun itangira nize kuri jo ni ibigo byinshi kera ni kera ni natangiye hano mu wa mbere ntangiye mu wa mbere sinahiga igihe kinini mita mpava ngenda ndakwiga Nyanza muri lycée de Nyanza niho natangiye nyine abwa natangiye kwiga niga muri interne mpava njya kuri aspege aspege Rwamagana mba kuri aspege za Saint Patrick ikishikira hano geze twabaga mu academy cyo gihe academy ya sec ya sec none ubwo mpava mitangiye na muri apaeli apaeli urabona kabuga apaeli niho nasoreje amashuri isumbuye mu gatandatu secondaire ari wizi cyo muri secondaire eh nize hege bino kubwiraga nyine bya history geography na economy wabitanye bikiri mu gifaransa cyangwa ni option uri mu bambere bayizo yo option ndi mu bantu ba mbere bayize bahindiye mu cyongereza ntago byabacanze ko urumva niba waratangiye muri 4e muri mu gifaransa mukazamuga gutyo mukabazwa mu cyongereza ntago byabagoye ntago byari byoroshye ariko ibintu byose iyo bihindutse ugerageza kugira ngo uyadapte nyine ubashe kugendana nabyo twaragerageje ibishoboka turarwana nabyo tubona bigenda birangira hanyuma ubwo ngubwo kaminuza ntabwo wayikomeje oya ntabwo ndayikomeza ariko nabyo nyine umuntu arabitekereza ko umuntu agomba kuzabikora byanze bikunze kwiga nyine football yaragufashe cyane football amalokali mugira wenda yaba ikipe nasiyonali wenda yo wahamagawe mu rimwe aho mushobora kuma wenda nk'icyumweru cyangwa iminsi ine mwiteguye ikipe ngo byahurira n'ama examen amakati iki urumva kuboneka muri class ntabwo wagibura amasomo utsindwa nkana ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ufite ijisho risa naho rimeze ukuntu nyine hari ukuntu numva ribaye ukuntu niyo mpamvu tuburiya nshaka kugira ngo dukomeze kunjena gikomeje kutubwira kuri carrière n'uburyo n'amashuri nabyo bitari utari kubifatanya kugira ngo bikunde kuko gahunda z'ikibuga nazo ubwazo ntiziba zoroshye wazihuza n'ibindi n'ibindi muri rusange nibyo ngibyo ntabwo byoroshye nk'umubyeyi wa Tiran harya umupeti wundi yitwa Ryan Tiran na Ryan none ni w'igikara dusa rayo ni umwe w'igikara dusa turasa oya ngiye umuntu usa na Tirani rero wambeshya ngo rayo ni igikara ngo nkanjye njye ariko nandi igikara oya bose turasa rayo turasa cyane Tirani ni uko uyu munsi ndanda kwiyumva nk'umupapa cyangwa se nk'umubyeyi byamariye iki direction y'ubuzima bwawe kwiyumva nk'umupapa nyine biraguhindura ugira indi myumvire imyumvire wari ufite mbere utarabyara bitandukanye n'iyo ngubu warabyaye biba bitandukanye cyane kuko hari ibintu utekereza birenze ibya wa muntu usa naho ari nyine yirebaho wenyine biba bitandukanye cyane ijoro umusore wawe mukuru wa mbere yibarutswemo cyangwa se ijoro yavutsemo wiyumva gute uwo munsi mu mutima wawe uwo munsi numvaga nyine numvaga hari ibintu bihindutse cyane mu buzima bwanjye kuri njye numvaga nyine ibintu ntabwo nabona uko mbivuga urumva ni ikintu nyine kibaho gishyashya mu buzima utaratekereza gutandakekaga ko wenda gishobora no kuba wabyara ukaba ufite umuntu uvuga uti n'umwana wanjye ahomokaho ibintu cyane by'umwihariko iyo umupapa se w'umwana uwo munsi umwana yavutseho ufite ikintu cy'umwihariko uri bukorere mama we cyangwa se uwamwibarutse cyane cyane ko uwamwibarutse mwembi nk'ababyeyi ariko action ya nyuma uruhare ruba rusigaye ari urw'umubyeyi ndetse no gutangira kumurera bwa mbere no kumwitaho ni iki mama w'abana Anita Pendo umunsi yabyayeho Tiran hariya niwe mukuru siko ni kubiri kunshanga umunsi Pendo mama w'abana abyaraho Tiran ukimara kumubona kwa kundi ukimara kumubona bakubwiye ikintu n'uvugana nawe wamubwiye iki nibyo nkubwira nyine bari ibanga ntabwo nakubwira ngo namubwiye ariko hari abandi bantu bivuze ngo ntabwo waje ukamwongorera Pendo nyine numva hari abandi bantu ariko bari ibanga nyine ntabwo bavuga ngo
byagenze gutya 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 nyine nibanga tu ni ibintu biri prive nyine tugomba kuba uzi ntaga ari mpaka buri muntu wese nyine bimenye ntaga ari mpaka buri muntu wese bimenye ikintu kishobora kubibanga hari abandi bantu umubwira mama ati nagushakaga nkubwira akantu gutya na gutya cyangwa se ukamwongorera aya urumva umuntu amaze kwibaruka araho ngaho arananiwe ntago hari ikintu yude nge ni kuvuga atari cyagiye akimara kwibaruka yaruhutse ameze neza yatashye mu rugo muri kumwe ikintu amubwiye se abantu bavuga ni ibintu byinshi hari ikingenzi cyaje ingenzi cyane kwanza umuntu ari igikorwa kibaho kwanza kwanza ukamushimira ugashimira umuntu barakoze kwihangana ikintu ibintu byinshi sibyo agishyambere nyine ugomba gushimira umuntu ubashe kuba yakubyarira ntago ari buri wese kubyarira ntago ari buri wese sibyo muramushimira akavuga uti nyine ni ibintu nk'ibyo ni ibintu byinshi urumva bimubwiye ni ibintu by'ibanga bitari ngombwa ngo abantu bose bamenye ngo navuze gutya ngo cyangwa nakoze gutya bakaba biri romantic nawe twavuga nk'inshuti yanjye nkavuga nanjye ni gutya nzabigenza oya uko biri kose ugomba gushimira umubyeyi ugakora ibishoboka kugira ngo abone ko yamaze igihe kinini agutwitiye kandi akabyitwaramo neza bikagenda neza akamushimira cyane by'umwihariko nyine kugira ngo yumve ko nawe afite agaciro cyangwa afite igikorwa yakoze runaka kidasanzwe ntabwo ari igikorwa kidasanzwe ntabwo ari buri umwe wese ubikora by'umwihariko mwese nk'ababyeyi wowe ndetse na Anita Pendo mwabyanye n'undi musanzwe muri abasitari by'umwihariko abana banyu nabo bashaka kuzaba abasitari mubihisemo cyangwa babihisemo bitewe na direkisiyo y'ubuzima bo bashaka abahungu bawe wifuza ko bazakura bameze bate byibura muri age y'imyaka 18 kuzamura wifuza ko bazaba bameze bate abahungu banjye buriya umwana nyine aravuka akavuka ari niwo muyobora navuga ngo usa n'umwereka inzira nziza ashobora gucamo kugira ngo ubuzima bwe bubashe kugenda neza ariko hari ibintu utamuhitiramo kugira ngo akore umwana akavuga ati oke ngewe nzakora iki ntabwo ushobora kumuhindura ntabwo ushobora kumubuza ni ubushake bwiwe ni uburenganzira bwiwe uwo mwereka ko icyo kintu niba ari cyiza oke kimufashemo kigendemo neza bigende neza nta bundi buryo bundi navuga ngo ngabana ngo wamuyobora gutya ngo kugira ngo ngakore iki kubera ko waciye muri ibi ushobora gusanga adakinnye umupira adafashe mikoro akajya no mu bindi bintu tutanarota umuntu atanakeka niko bigenda umwana avuka we ari we ntago avukira ngewe cyangwa avukira mama we uvuka ari we ku giti cye wenda tirane niwe mushobora kuganira ukamuha keya za papa n'umusore buriya uko wenda we aba ari kumwe na nyina n'uko we mwamuri kumwe bigomba kuba bitandukanye ariko se yari yakubwira nk'ijambo ukumva ari gukoze ku mutima urumva uyu mwana ra y'umwana urumva y'umwana akubwiye ati umwana we ukumva arabwira dadi ndawukunda atari no kubivuga neza nyine wumva nyine hari ikintu cyiza nyine ku mutima nyine ukumva se nyine niho handi nyine akubwira ko kubyara ni ibintu bitoroshye ni ibintu kabisa buri muntu wese nifuriza kuba yabyara kabisa ni byiza cyane abantu bavuga bati kuba urubyaro ruraryoha kubona abapeti bari aho ngaho muri kumwe na mama ari aho ngaho muganira cyangwa se icyo mwaba muri gukora cyose ariko ukabona nk'umuryango cyangwa se wenda nka Tirani cyangwa Ryan agafata nk'umwanya akakwitegereza ntabumbura umunwa ngo aseke cyangwa agira ati akakwitegereza hari ibyiyumviro bigiramo nka se abantu bavuga bati kubyara biraryoha ukaba umubyeyi ukaba uri hariya kuba umubyeyi cyangwa se kuba wenda warafashe umwanya ukagira inshingano z'abandi bapapa nk'uko nawe n'ubundi wavutse ukitabwaho n'iki ubona ari ibintu byamariye iki ubuzima bwawe byongereye iki ibyo wakoraga hari ibintu nyine bihinduka hari ibintu bihinduka hari na navuga gute hari ni kuba umupapa nyine ni ibintu ntabwo ari ibintu biza nyine gutyo tu iyo bije nawe urahinduka byanze bikunze uko bije urahinduka ugendana nabyo ni ukugendana n'ibihe aho bigeze nyine nk'uko haza ibintu runaka ukagendana nabyo ibi n'ibi gutyo no ku mupapa nawe ni nk'uko nguko ugahinduka mu bintu bimwe na bimwe ukabasha gukora ibi n'ibi utabasha gukora n'ibi ngibi kugira ngo ubashe kugenda muri wa murongo mwiza
hanyuma tujyanye n'icyo ngicyo n'ubundi muri rusange ninde muntu w'icyitegerezo mu buzima bwawe cyangwa se role model wa undi wigiraho ibyo akora cyangwa se n'ibyo yakoze ibyo yagezeho ukavuga uti ibintu bitanga direction nziza y'ubuzima Dieu urabona kubera ko hari generation nyine zagiye zibaho nka generation wenda navuga ndimo mu kigero ndimo navuga ko nta abantu benshi ntanubwo ari ngiye gusa cyangwa ngo nundi nibe n'abantu benshi cyane ha his excellence perezida wacu n'umuntu navuga ngo nyine ni umuntu buri muntu wese urubyiruko areberaho buri kintu cyose buri kimwe cyose kuko n'umuntu watanze urugero rwiza abasha gukora ibintu byinshi bitandukanye bituma buri muntu wese yifuza kuba yaba nkawe yamera nkawe n'umuntu ureberaho ukabona ko ari umuntu ufite nyine umurongo atwaramo abantu ufite uburyo atwaramo ibintu byose kandi abitwara neza mu buryo bwiza akagira ama speech agira meza yubaka afasha abantu ibintu nk'ibyo kubyo umuntu wese nifuriza kuba yajya mwumva akamutega amatwi akanamurira akavuga ati nk'ijambo rye mu ma speech yose yakoze ryagukoze ku mutima naho yavuze ngo iki ni menshi kandi nta jambo avuga nyine ngo ripfusa we ari gukora ku mutima rikakubaka ukavuga uti kabisa uyu mubyeyi yavuze ijambo rikomeye menshi ariko hari ijambo yavuze ati umuntu nihesha agaciro utatiyeje agaciro nta muntu ushobora kuguha ijambo rikomeye cyane kandi rizahoraho ririho n'umuntu wese hanze ahangaye ntago ashobora kubaho atiyeshe agaciro mu buzima busanzwe ubwo aribwo bwose kandi byaravuye kuri we nyine nta handi hantu byavuye ibyo nundi muri rusange reka tugaruke kuri sport by'umwihariko muri football cyane cyane ko ari nayo wakoze igihe kinini ariko abantu bakomenya nk'umunyezamu nta gihe wigeze ubaho ukina utari mu izamu uri nk'umwataka cyangwa uri umudefenseur ibyo byabaye ariko byabayeho nyine urumva mu ma ekipe yo mu makaritsiye cyangwa mu ekipe y'abana kera ariko aho umaze kubigirira umwuga byarahindutse biba ngombwa ko nyine mfata nani plus imwe nyine mfata position imwe mu izamu ndavuga ntabwo ngomba gukina aba ariho njya nkina aho ngaho indi myanya yindi ndayireka niho hantu nabaye nafashe nyine umwanzuro avuga ati ngiye mu izamu ngiye gukina mu izamu niyo mwanya wanjye ahandi ni mu makaritsiye mu ma ekipe y'abana gutyo ariko ahandi hose mu izamu gukina football cyangwa se umwuga wakozeho igihe kinini nubwo uvuze uti narabihagaritse ariko hari igihe kizagera ugaruke mu kibuga byamariye iki ubuzima bwawe gukina byagufashije iki gukina byamfashije ibintu byinshi no kuba uwundi we ubungubu n'iki byose ni ukubera umupira ni byinshi nabashe kuba nakwigiramo byinshi kumenyana n'abantu ukagira abantu kabisa ikintu cya mbere urya mu buzima ni ukugira abantu uri udafite abantu aba ari ikibazo udafite abantu ugira inshuti abavandimwe umuryango ni ikibazo urumva niyo mpamvu nkubwira ngo ibyo mfite byose navuga ngo mfite byose ni impano nyine imana iba yaraguhaye ikagufasha ikagenda uyidevelopa ukabasha kugira ibyo ugeraho bimwe na bimwe nta no kuba mbwira nyine wenda afite abana ntabyo navuga ko mbikesha imana ariko hari ahantu iba yaracishije mu bintu runaka kugira ngo ubashe kugera n'abo bantu ubashe kubagira nabyo biri muri byo ndanabishima imana hanyuma icyo ngicyo tukivuyeho mu bihe byawe by'ubuzima hari ibihe bibi wagize hari n'ibihe byiza ariko noneho ibyo ukesha football ibihe byiza wagize muri football ibihe bibiri by'ingenzi ni ibihe ibihe bibiri by'ingenzi muri football navuga ko muri football icya mbere ni ukuba iyo uri mu kintu runaka kikabasha gucamo kikagenda neza mukabasha gutwara ibikombe niyo kintu cya mbere muri siporo muri football gishimisha nyine muri siporo twatwaye igikombe nka bingahe n'ibinyire byanshimishije no muri kariyeri yanjye mfite navuga ko hari nk'ibintu nyine ukora kugira ngo bigatuma nyine usa naho uba ufite umwihariko wawe sibyo niba ufite umwihariko nk'umuntu watsinze igitego undi munyezamu agitsindira kure nk'umunyezamu nyine byabaye ryari demirikenze gutyo sinibuka demiza demirikenze
urumva ni ibintu ntaga ari ibintu bibaho kenshi igitego watsinze gute igitego bisanzwe yindi ufata baro nafashe baro yitereka kumujya kudegaja baro kurindi zamu degaja baro iragenda idunda rimujya mu zamu nta muntu yikoze nyine urumva hari ibihe nyine bigushimisha cyangwa abari nkaga navuga agahigo sinzi ibintu nk'ibyo kaba nyine karabaye tugusa nyine bikaba biraho ariko ku buryo isaha n'isaha umuntu aba atariho bazavuga ati hari ikintu umuntu yakoze runaka kitarakorwa n'undi muntu icyo gitego wagitsinze iyi ekipe RS Muhanga icyo gihe RS Muhanga muri mwakinye muri stade y'Umuhanga muri stade y'Umuhanga byo nibyo bihe byiza wagize ariko nanone ni bihe byinshi kuko football duca mu bintu byinshi bihe byinshi cyane bihe byinshi ariko nyine hari tumwe na tumwe ugenda wibuka nyine kumva ko ari nk'akantu nyine navuga ngo gashyaga kata ibintu bitarabaho nyine tu kugira ngo football aba ibikintu aba ari ibintu birebire aba ari ibintu byinshi ariko hari utuntu duto dutunyara tuvamo kavuga uti hari akantu byibura wakoze runaka gutya nuko wenda baguhamagara mu ekipe nasiyonali nabyo bari ibintu byiza ibintu nk'ibyo byari byo byose iyo utari muri Kigali utari mu rugo ufite wenda aho wagiye gutembera cyangwa wibere cyane no muri Kigali uri mu rugo ninde muntu mu buzima bwawe ujye ukumbura cyane kurenza abandi umuntu wa mbere nyahumbura cyane nkumbura abana banjye nkumbura abana banjye kuko ntabwo tubana ariko ndabakumbura nyine nkumva ndabakumbuye undi muntu njya nkumbura ni mama wanjye abantu nyine njya nkumbura kabisa duherukana mu bukwe bw'umutipe witwa Migambi John wamwambariye ikoti ryari rikubereye nk'uko n'abandi bose bari baberewe ariko se noneho ni ryari ikoti rizakubera ari wowe nyirubukwe ari wowe warongoye ni ikibazo cyiza ariko kugisubiza ibintu ibyo bintu ngewe na ubungubu ndashaka kuzajya ngo ibintu bizabe ari amasiripurize nyine ntago nshaka guteguza abantu ngo murabona nyine nshaka gukora ibintu by'amasiripurize ari byo biyemeza ukavuga uti wenda mu mwaka uyu nuyu ariko wenda ntuvuga itariki gahunda irahari uko biri kose ntago umuntu aba amaze gukura agomba gufata umwanzuro gahindura ubuzima gahindura stati yawe sibyo ariko ndumva ngewe ntabwo ari kera cyane kabisa uze ngo ubiri inyuma arahari urumva kameme nyine arahari ariko ntabwo ari kera cyane ku buryo nyine abantu bazamenye bazabona ibintu biri bihiye ntabwo dushaka ngo duze ngo twahashye ngo ibirayi ngo twahashye ngo inyama ngo twahashye ngo ibishyimbo oya tugomba guteka ibintu bakabibona bihiye uze ngo iyo poroje mugiye kuyiteka ariko mutayivuze abantu muzayibagaburire donke muzabaha ibirori ni siripurize tu n'ibinyine by'amasiripurize ntabwo dushaka nyine ibintu byo kuvuga ngo ubone ibintu byose niyo bibaye nk'ibivuzwe cyane n'ikindi cyangwa biba byiza ariko nyine ibintu bihari nawe uvuga uti oke nawe ngomba kuzakora ibi n'ibi sibyo kandi bitari kera cyane bishobora kuba atari ejo cyangwa ejo ariko bizabaho tu hanyuma turi gusoza iki kiganiro ubu buzima kuva wavuka kugeza magingo aya ntabwo ari ngombwa ngo tuvuge umubare w'imyaka cyangwa iki hari ubuzima bwiza wagize hari n'ububi hari ibyishimo wagize hari ibihe wabayemo waracitse intege cyangwa se wenda ubuzima bwaranze bijya bibaho kamara nk'iminsi nk'itatu ntako bimeze cyangwa se wenda kamara igihe runaka uvuga uti ariko se nyagasani bizagenda gute usaba imana ko bigenda neza ibyo bihe byose wabinyuranyemo n'abantu batandukanye famiye inshuti abo bose muri rusange n'abakinnyi n'iki ariko hari icyo byakwigishije ubuzima bwakwigishije icyo uyu munsi wasangiza abantu dukurikiye ubuzima bwanyigishije kubana n'abantu bose kandi ukabana nabo neza mu buryo bwiza mu byiza mu bihe byiza urimo ukabana n'abantu neza mu bihe bibi waba urimo cyangwa undi muntu mugenzi wawe arimo ukabasha kubana nawe navuga ngo ubuzima ni ishuri ni urugendo rurerure kandi rutajya rubasha guhagarara ruhagarara nyine iyo umwuka nyine y'agatima gatagitera ariko ntekereza ko ubuzima tubamo hano kuri iyi si cya mbere ni uguca bugufi ukabana n'abantu neza nicyo kintu navuga
n'amasomo yo turiga n'ubutwa twiga ubuzima nyine uko umunsi ugenda ndushira niko tugenda twiga byerekeye n'ubuzima hanyuma dusose ikiganiro mama Tiran banza unywa amazi mama Tiran tumuvugeho meze neza naga fanta ndetse nk'amazi bitewe n'ibyo usanzwe ukunda buri ako nk'ako samazi oya njye ubundi usanzwe nyine kubera izuba kenshi asigaye vizuba umuntu agira inyota izinyota ugira akantu ufata ukanywa ndi oya ariko akantu agasitro ni sawa mbona ariko wanyakirije se njye umuntu mwakirize icyo akunda ukuyemo igisindisha waba ukunda ikawa waba ukunda icyayi ibisindisha ni bibi buriya ibintu by'ibisindisha no mu buzima busanzwe ntabwo ari byiza ikintu uzanywa cyangwa uzafata bigasa naho ugiye mu izindi mudu hindi ibitekerezo ugasa naho utekereza ibintu bitari byiza cyangwa ukumva ushiritse ubwoba kugera gute ni bibi sana ahubwo nkangurira n'abantu bakoresha ibintu by'ibiyobyabwenge amatabi amayoga hari abantu bashobora kuba banywa akayoga ariko kakanywa kamwe tubiri agatuza akavuga ati okay ni inyota nari mfitiye birarangiye ariko by'ukuri kunywa ukarenza n'iki n'iki ntabwo ari byiza nashishikariza urubyiruko birinde ibintu by'ibiyobyabwenge kabisa ni ibintu bibi sana rangiza ejo hazaza ariko hahereye kuri wowe kandi n'ubundi wowe uburu w'igihugu muri rusange hanyuma dusoza mbere y'uko wenda ugira icyo ubwira n'abandi bantu badukurikiye mama w'abana bawe Anita Pendo ni icyo wamubwira nonaha icyo namubwira ndamwubaha nka mama w'abana banjye nicyo navuga hanyuma abantu badukurikiye nonaha bakoze muri football cyangwa se by'umwihariko abantu bakurikiye iki kiganiro bakunze na couple yanjye cyangwa se bakunze ibyo wakoze muri rusange famiye by'umwihariko kuko twebwe dukurikirwa ku isi hose ntabwo turi kurebwa n'abantu bari Nyamagabe gusa cyangwa bari Nyarugenge gusa ku isi hose nonaha badukurikiye n'ubundi isi yose iragukurikira kukumva ni iki wababwira icyo nabwira abantu abadukurikiye nuko icyo nigeze kuvugaho kijyanye no kubana neza n'abantu na buri muntu wese ubuzima tubamo kugira ngo tubeho neza twishime n'imiryango yacu n'inshuti n'abavandimwe buri muntu wese afate mugenzi we uko wumva ushobora kubaho ushaka kubaho ubyifuriza na mugenzi wawe ntubyifuriza na mugenzi wawe tuzabana neza tube mu mahoro icyo nakwifuriza nakwifuriza abantu amahoro nkabifuriza kubana neza nkabifuriza ibyiza gusa nta kibi nifuriza umuntu wese utuye isi turiho icyo navuga buri muntu wese nyine Imana kandi Imana ujye mwibuka ko n'Imana ibaho ibyo mukora byose mwe ko Imana ibaho hariyo ituma turiho tumeze neza yaratumye dusa neza yaraturema ikora ibintu byose bishoboka tujye tuyubaha tuyikorere kandi tuyubahishe wakoze cyane sawa murakoze cyane namwe ya voila reka dushimire mwe mwakuri iki kiganiro kora like share comment subscribe niba uri umurundi kazi niba uri umurundi wadukurikiye cyangwa se uri umunyarwanda wo muri diaspora ndagushimiye kandi ukomeze ukurikire Chita Magic TV. Chita Magic.